Ayo kanitangire filime yanjye noneho. Hey DJ, ndabona wise ubikwakwanya ribana filime. Noneho njye kuzana mbanza nakaguha nka Central Board of Film Certification. Filime njya kuzana ndabanza nkaguha na certificate nyine ko itari za filime baba bana bakora, ari za filime ziba zahawe uburenganzira na leta y'Ubuhinde kugira ngo nyine zikinwe. Hi pana bimwe mureba ibiki n'ibiki. DJ hi nibuka rimwe Devdasi अभी भी वो बचपन का ukuntu yazaga iwanje. हमारी हवेली में आता Wumve. और दरवाजे के पीछे से यूं झांक कर पूछता था Akareba कि माँ akambaza ngo urumva amagambo. Ntabwo nzigera nibagirwa ukuntu umwana wawe cyangwa se Devdasi yazaga ku rugero rwahe wayatubwiye twebwe. Devdas आ रहा है. Poli Devdasi agiye kuza, yego. Devdas आ रहा है. Devdasi agiye kuza. क्या क्या तैयारियां चल रही है वहाँ? Ati bari kwitegura iwabo kumwakira, bakiriye amakuru ko ari mu nzira aza katurori. अरे ये क्या पगली, तू रो रही है? Ese wa mukobwa we, kuki uri kurira? आंसू देव के आने से पहले ही Reka ayo marira yawe, ntutume aya marira yawe. दुनिया की कोई भी Ati ntambara yako nino. Ati igitangaje muri ibyo byose aje avuga poroni ko ari we ashaka kureba. Urebe mama bihita bimurya. Ese ni gute umwana wanjye ava mu mahanga kugira ngo aze nkumbuye, imyaka 10 irashize, akaza avuga poroni? Uyu nguyu ahita ntabwo ushaka kumbona, ntabwo mushaka kumbona mwese. स्वागत करे पड़ोसी. Nyuma y'imyaka 10 yose, kuki ubanza ukajya mu rugo rw'abaturanyi nyuma y'imyaka 10 ngo utabanza ngo uze undebe? अचानक उन्हें कुछ जरूरी अच्छा अच्छा। Urumva nayumvishe ku byerekeranye na papa wanjye. Urebe papa wawe kumva yajyaga amukubita. Ati kuki buri gihe uhora ugira amanota mabi? आज देव को Devdas na Poli ntabwo bazigera mu zindi ngo aba. Ariko uyu mukobwa sinzi ikibazo afite, turaza gusobanukirwa. Ati ko se muri zindi ngo abapapa baza kwakira abana babo? देखने लगी। Ati rwose Sumitra ari gutekereza ko umuhungu wacu yabana n'umukobwa we umunsi ku munsi. अपने सच नहीं होते कौशल्या। Ati ariko izo nzozi urabizi tamena kwe umukobwa wandi umuhungu wandi hi. खुश में तो हो तुम सुमित्रा? Ese watayerekeje Sumitra? आप बेटी को यहाँ इसलिए बुलाया था कि मिलकर कोई नौटंकी करोगी तो लोग Ese uri kumva? मिलेगा, लेकिन Urumve. तो जादू Ati wumva amagambo akomeye we. Ati ngo ese kuba narahaye uburenganzira mama n'umwana kugira ngo binjire mu nzu yanjye हमारे cyaba ari ubwana? लड़कपन था। Ati ariko nta rukundo ruhari. उसी की लड़की हो और Ati nta rukundo ruhari. दोस्त। Uzagende ushake umu ati nari.